and kings, mumeze mute? You guys murakomeye? How are you doing? Everything's okay? Nanjye murabwira na Mireille Kagame. Nshaka ko dutemberana mu mihanda ya Kigali, Gacuriro, nijoro. Tugiye gutwara igare, tugiye gutwara moto, nshaka ko dutemberana. Rero uyu nguyu utwaye yitwa Ko, yaratwaye igare, twahuye n'umuntu mu nzira. Hano rero kuganira na motari, muri kubibona, turamubwira dutize igare dutware, atugirira icyizere gikeya, tumwereka ko dushoboye. Noneho hano twari turimo turamanuka nyine Gacuriro atwaye igare. Murabona ko nanjye nari ndi kumwirukankaho ngo mufate videwo, byagoranye. Hano bari bantwaye, muri kubibona, hano bari bantwaye, bari kumanura. She's so talented and one of the best. Driving license. Reba ibero utawesha, one of the best muri iki gihugu. Anarekura amaze. Sibyo? Muri iki gihugu arare yo. Yo! Namubonye. Nuko tugenda i Kigali, nuko tuba byifashe. Komeza ugende, tugende. Igare ntibariduhaye, mwabibonye. Nuko byifashe hano, turi i Kigali, mu mihanda ya Kigali. Dore turi mu muhanda. Harya kino kigo cyitwa ngo iki? Kino kintu cy'abana b'abakire, sinibuka izina ryacyo, ngo Ecole Horizon. Mwabibonye, dore izi ni imodoka turi guhura z'i Kigali. Ah! Twagiye. Yewe, tujye aha tugeze. Guys, muri kubibona, hano twari tumanutse mu mihanda ya Gacuriro, turi kugenda twihuse cyane. Umukobwa wacu nta gutinzamo, igare aryumva neza. Hano nari ndi kugenda nyine mfotora, muri kubireba. Hano twe turi kwerekeza ku muhanda tujya Croix Rouge na Kacyiru, ku muhanda umanuka iburyo bwawe iyo uri kuva Gacuriro uri kujya mu mujyi. Ego, hano kuri Croix Rouge, nukomeza ibumoso bwawe ujya Kacyiru na za Kibagabaga. Hano niho twe turimo turerekeza. Umukobwa wacu muri kubona ko azi gutwara igare. Hano umuntu wari wadutije igare twe twamusize inyuma, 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 inyuma. Mu muhanda twe twawugize iwacu. Hano yari akase, dusubiye inyuma, dusubiye kureba umuntu wadutije igare na mami wacu, ngo turebe ko bakiri amahoro, bameze neza. Natwe nyine turi kugenda gake gake, dusubiye inyuma. Urabizi ko noneho gutwara igare uzamuka birarushya, bisaba imbaraga. Yego, nawe umukobwa wacu urabizi ko yari yambaye ijipo. Rero twari turimo hano turasubira inyuma ngo turebe nyine ko turi bubabone. Imihanda ya Kigali mwabonye ukuntu byifashe nijoro, ni uko bimeze, haba hatuje, nta binyabiziga byinshi biri mu muhanda. Gusa twubahirije amategeko y'umuhanda, mujye mutwara mwubahirije amategeko y'umuhanda nk'uko Polisi y'u Rwanda ibivuga. Polisi yo mu muhanda idushishikariza kubahiriza amategeko yose yo mu muhanda. Umuntu utwaye imodoka akambara umukandara, umuvuduko utari mwinshi, muke muke, kugira nyine udakora accident ukagonga abantu bikaba ibibazo. Hano rero twari duhagaze, yari ahagaze, njyewe navuye ku igare, ari kugenda nyine Utyo! ku mutwe nyine wikorera kugendera ku Nagaranga. kaguru kamwe. Ehe, utyo jya ubona pisi sha. Macetsi, dore utwe cetsi. Two mu muhanda. Macetsi. Kugenda afashe Ese n'akaboko kamwe, ndi ariko nafite ubwoba kari bugwe. Nari ndi Yagiye. kugenda mwirukanka inyuma ngo mufotore. Urumva rero ni ibintu biba bigoye. Ariko murabona ko natwe Uyu mukobwa wacu uko mumubona tugenda gake gake twigengesereye. afite icyangombwa cya burundu cyo mu muhanda kimwemerera gutwara ikinyabiziga. Hano abantu Ntavuze bari bari izina. kubaza bati: "Mumeze neza? None se muzi gutwara igare?" Ari kureba rega uyu nguyu imbere, ariko mwana wa Batwaye imodoka. Hehe, uragwa. Yego. Hano rero yari ari kwiyereka utuntu twe Ese nyine Scovie, kuri kunsiga ku cyane. igare. Ushaka ko niruka Yambaye bigeze. ijipo, nanjye ndi kugenda mwirukankaho ngo mufotore. Dore yafatishije akaboko kamwe, yasetse. Yego. Ubuse Mana baba baraduhaye Yishimye, koko afite vibe. ibindi Ibintu byari amahoro. Ukatwima tuno tuntu. Ntacyo twakuburanye wawite. Gutyo. Ariko mwamubonye ko yambaye ijipo? Cyangwa ko nugize wambaye nk'isarubeti ni ijipo. Mwamubonye mama? Ese nk'uyu ari kugenda avuza amahoni ajya. Yego sha mukobwa wa. Dodane se urazitambuka wute? Eha. Ngaho itwara neza gake gake barakugonga. Uriya muntu tumugendesheje n'ibirenge yihangana. Ariko Yesu yarishyuye. Yesu yarishyuye mwana wawe. Utyo. Ehe utyo yego sha. Ese babibonye? Ntabwo babibonye. Nanjye nawe. Ehe. Dore uyu nguyu nawe ni mami wacu. Moto yawe ntizabure essence, ntizabure assurance, ni mana. Oya rwose ntibizabure, ndabihanuye mu izina rya Yesu. Mwatubonye kwa Jina, mwatubonye tuvuye gusirimba. Dore uyu ni mama wacu dukunda. Mama wacu suhuza abafana bawe. Imana Arabakunda aricyo kintu tuzi. Dore uyu nguyu yitwa ko uyu ni Yeye. Yeye Yeye wa Mireille. Namurishije umunyenga Je suis namutembereje Mireille. mbega nta kintu namukoreye. Bantembereje banjyanye ku igare. Noneho reka bampereze. Hano turi impande ya Kigali, murabona ko ibintu byose ari amahoro. Yicisha muri uyu muhanda ahandi mu ikorosi riruta Si. rya rindi ryo hara Kinyinya, urumva? Noneho ibaze nabaga ndi kumanuka, urumva nabaga mfite akavuduko. Dore Noneho hari guca bya Akira shange kwiyishyurira. Zara ngufashe mami. Helmet. Ese iyo kasike uratuma ureba? None umuntu uri muri kabiri sibyo? Uri kumva ko akubwiye naho uri? Uri muri kabiri. Umuntu w'umushoferi uri Kurasa yo kugira ute? Ntabwo Nturebe. feri y'ikirenge si ibisanzwe se. Aho kwiza moto gukoramo Hasigayemo rimwe ni inyuma nabibonye. Mwana yanjye umwana yarize. Kwitwara aribyo biri buguha akazi. Ngiye kujya nkora Yonyine muhereza ikiganza yatse. Tubura kwitwara neza. Aho hantu ariko ngo hari inoze. Umuriro si Hari inyuma hariya mbere y'igipangu. Hano utwara moto ibisanzwe niba uyitwara se ni ibiki uriga. Ni ibinyoteri. Kuko hano zirahahora. Ongera ukuremo vitesi. Ntabwo gisanzwe. Kino giti cyitwa umurinzi. Ntabwo bisanzwe. Ayo makuru nyaguhaye yakoresha icyo ushaka. Nayatse rwose. Oya ndabizi siba yakiriza. Twagiye rero. Ese urabona uyakije gutyo ubutahiye wowe? Njyewe ndakwizeye genda. Nanjye ufite ijambo ryanjye twagiye. Undi ushaka umuntu atinyuka uramureka. Karabaye. Yemwe izi ntozi zangiye mu mapantaro. Ese uko wazivuyemo aho cyangwa zikaba Ese nzihagaze nkugize ngo. Atsa. That is my girl. My baby girl. Bagiye. Uvuye ku igare kugeza kuri uyu muhanda kuruta kuwushagaza. 07. Tubabarire, tubabarire, tubabarire. Gacuriro ntiwantengushye. Gusa tugeze i Kinyinya. Demara turebe. Demara turebe ko itaka. Yatse turebe ko yaka harimo vitesi. Ese kuri guhita ziba bota. Nese iyi ni yindi y'umuriro. Uyu buryo afashe umuriro wenda Ari gushyiramo umuriro muke. Ngamwerekere. Ariko ntabwo wayishobora ndabizi. Nawe rero ucara intege. Ehe, si Queens and Kings, turacyatemberana, ndacyabatembereza, turacyagenda. Hano twe tugeze noneho kuri moto. Twe twavuye ku igare, sinabwiye ko tugiye gutwara igare na moto. Hano twe tugeze gutwara igare, aracyambaye ijipo, you guys, ntabwo arahindura. Hano yari ari gucana nyine ya matara. Dore ngewe ibintu bya moto simbizi, ntabwo nabimenya. Hano yari agiye guhaguruka. Yari agiye guhaguruka, gushyiramo vitesse, apanga apangura. Umukobwa turimo mureba gutya afite na permis, ni umumotari wemewe muri iki gihugu, ufite uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. You guys. Hano yari arimo nyine aragenda, noneho iyi moto nyine yari yamuremereye. Guys, nyine namwe murabibona, namwe ari mwebwe, noneho atanabona. Ni uko byagenze. Guys, muri kubona ko hano nyine yari arimo aritegura ukuntu yahaguruka. Ibintu kuri moto baba bakanda ntabwo nabimenya ngewe. Mami wacu yari ari inyuma yacu ari kutubwira muragwa. Hano yarahagurutse. Muri kubibona ko hano yarahagurutse agiye. Muri kubibona none burije i Kigali. Dore none bitewe n'ukuntu nagendaga mwirukankaho, niyo mpamvu biri kugenda bimeze gutyo nyine mutari kubibona neza. Ariko nanjye mumbabarire, si njyewe, ni motari wanjye wari uri kunsiga cyane agakabya. None se ubu nari kubigenza gute? Ariko muri kubibona. Noneho hano twe tugeze neza muri kaburimbo. Yego, hano yari arimo aragata. Twe tugeze neza muri kaburimbo nyine, yari agiye kwinjira muri kaburimbo. Yes, hano yari arimo aragata. Mwabibonye umumotari wacu yitwa ko hano yari arimo aritegura neza kwinjira mu muhanda wa kaburimbo. Yes. I never leave you. Ako ndirukanse pe, noneho mfite ukuntu amafoto atafataga. Papa no kuzamugurira akantu. Yes. Akurwanaho. Suza. Mana, uri umusore. Uri umusore? Inkumi, Imana, Suhuza channel yacu, channel yacu yisuhuza. Nawe ntabwo uri umupapa. Reka turaguha umukobwa. Nari ngukuye ku isoko. Dufite inkumi nyinshi we. Bose ni inkumi. Watubonye. Abafana mwarebye umukobwa wacu yitwa ko. Oya, gabanya ubwoba chérie, humura. Barabaye barangonze. Jya mu birembo ugaruke. Ibyo namubwiye ari ukuri si. Ntabwo icyo ari ikibazo. Guys, muri kubona ko hano yarinjiye muri kaburimbo, nanjye nyine ndi kumwiruka inyuma, ndi kumukurura, yari yansize. Hano yari arimo arazamukira muri kaburimbo, ni umuhanda muremure. Yego, hano ari kuzamuka yitwaye, muri kubibona nta mugenzi uriho. Ntako nta Hano rero gisimba nari ga. yicaye kuri moto Kwaje? agiye kunywa. Si reba muri kamera, suhuza abafana. Ubu nyine turagiye uko mutubona. Mwabonye umumotari wacu yitwa ko. Turi mu mihanda y'i Kigali. Imana idufashe, dore amamodoka ariko dutambuka mwayabonye. Twagiye. Mwatubonye, mwatubonye, baranjyanye, barantwaye, barantwaye, barantwaye. Mwatubonye, mwatubonye. Dore ariko mani nijoro, mwatubonye, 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 twinjiye mu mihanda y'iwacu. Mwatubonye, mwatubonye. Awi, karabaye, uranguye. Awi, baramparitse. Imana ishimwe. Mwayibonye ko yari ijipo, guys, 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 yari ijipo, ntabwo yari ipantaro. Mwabibonye, uyu ni umumotari wacu dukunda, twemera. Tinyuka, urashoboye. Tinyuka, urashoboye. Uyu ni mami wacu, aba yaje kudufa no kudusapotinga, tubane ahantu hose, turamukunda. Murabona ko ni itara dusoje, turatashye. Motari wacu avuye kumotara, imyenda y'akazi dore ngiyi, see the outfit. Amakoti ameze neza. Yego. See the outfit. See the outfit. Muratubona, muratubona. Yego, mami wacu aba yaje kudusapotinga, yagize ubwoba ngo turagwa mu mihanda. Umva, nari mfite ubwoba bwinshi. Imana yahabaye iyo Nari mfite ubwoba bwinshi, bahereye ku igare.